you imagine shiringaye cyari tubanze tubiganira basi nizere kutari bunkoreho please ubu ngubu nafashe imyanzuro nayifashe udahari ihangane basi unyibagirwe nkuko wibagiye ibere rya nyoko yakumuze waretse kunesha umutwe nabwiye ko ndi bize nyoboye inama uri kunkura mu nama buriya wowe oya ndi kubyumva ariko yego ufite ikibazo ariko mukanya uso uri kubona sawa gisaza cyo buri kanya telefone ndimo ndaza kuzagura undi murongo ngisi umuntu yazabivamo Jovia rero mbagiye mubwire nukuri urugo rurananiye umve ngo rurananiye umugabo yitengeye ambwira yuko ashaka kuzajya afasha iwabo ngiye hano naje kubaka naje kwirwa nubakira iwabo abafasha ate nyine ngazajye ngo amafaranga yatwara iwabo none ejo bundi nagiye kumva numva ngakitwa ngo ni mabuke karamamagaye umva rero mubwiye ihangane ubane n'umugabo wawe neza kubafasha ntabwo azayamara burundu ngewe ntabwo napfa kubyumva ngewe naje kubaka ntabwo naje kubakira kwa ma oya ngewe ndahukana burananiye mana duhangane ngaranesha umutwe wari ugize imana ubonye aho wicara none ngo uragiye ako no kwicara ntanakwicara iminsi sinize sinabona n'akazi none se akazi ko uzakabamo nta mugabo ufite ngewe umugabo uzaza avuga yuko azanutisha iwabo ntabwo bizashoboka ntabwo akurutisha iwabo ubwo se ubwo akoze iki none se wowe ntabwo ushaka iwabo ko haba neza ariko haba neza ibiki ngewe ubonye abo basaza n'abakecuru bafite ibikote bimeze nk'iruza none ejo bundi nzeye kubona mbone barashoreranye ngo baje hano ngo ni za makazana oya ngewe ntabwo byakunda wakwihangana oya ntabwo byakunda ngenda ndataha nose abantu ushaka ko babaho neza ako kubaho neza ni ibiki urandebera koko nageze ngo mpamagare uriya mwana none nkimubwira asa nkupa ibi bintu Vika ari kudukorera urabona ari ibintu byo kuvuga ngo ni ibintu wakorera umuryango wawe asundi tino mama wawe yagiye he nuzi mbonye afashe agafuka nawe akajyanye ngo nimba agiye gushakira njye ntabwo namenye niyo agiye rwose abana baranze pe imitungo yanjye nagurishije umva nyine nawe rero nkubwire genda hariya mu gishanga uze kureba kwabonayo utubwija utuzana simbuka ubundi uza ndatuzana ngo turaturire reba genda rwose nyaruka rega agahinda pe ngiye guhira agahinda nshaje ntacyo ntakoze ngo umwana wanjye nkure buri kimwe cyose ngo yige none aranze pe nta nukumva akanya ngo ampamagare bana yanjye agahinda ari kuntera mbega imitungo yanjye nagurishije ngo ndi kurihira umwana ni ibi ngibi nkoze koko yewe dore abana b'iki gihe we bagiye gutuma umuntu icyo n'agahinda mwuka byaramwe ibi bintu ntabwo bizavamo mubwire ngo umufashe inzara dore igiye kunyica kandi inzara ngiye guhora nayo bitewe nawe ngo ari bisine ngo harya ngo niba yarangoye ngo minisitiri ko mana imbaraga zanjye nakoze kera ndi gukora zipfuye ubusa we mbega umwana ngo arankoze isoni ibintu byose wambwiye nta na kimwe wakoze rwose wakoze icyo bita gukora zero waka wanditse ku mazi nta kintu na kimwe wakoze nta kimwe numvishije ntacyo rwose ego ko wa mugore ubu byose nakubwiye byabaye ubusa ego koma base mwereke iki kugira ngo wemere ko ibyo wakoze byose nta kintu bivuze nta na kimwe numvishije umva nkubwiye rero mbabarira ukunde so ubukwe na nyokobukwe kuko nibo babyeyi bawe wageze imana urababona nubakunde nawe uzagira umugisha mbabarira we rwose ndumva ushaka kunesha umujinya ngewe uranyinjiza mu byo urabinera se mu rushinge ibyo byaba mabuke nanjye n'ababyeyi ngira ambabarire cyane agahinda kenshi mfite ku mutima ntabwo wapfa kukumva mva rero mubwiye wa mugore yarinyuza ariko none ndagiye ibyo nkubwiye ubitekerezeho kandi icyo ngusabye utagenda kugenda rwo byose biri imbere kuko napanze rwose mbabarira napanze rwose ibyo kugenda rwose napanze gendera sawa bye
ngaravuze Hunda nyokobuke se nyokobuke nibike nawe ararutse ngaravuze nta n'isoni mana yanjye kunda nyokobuke kongera ndakuyamara ibyo n'indirimbo njye ibya nyokobukwe ntabwo bashobora kubinzana imbere n'umunsi wa rimwe niyo twajya no mu rukiko ntabwo ashobora kubinzanaho nta n'ikintu na kimwe ashobora kunira mu rushinge ngo kimfate ibyo se ni ibiki ako sheri nawe atinze kuza ndumva uyu mugore ashyizemo akanyabushari rwose ndumva umugabo wanjye atari bunasigarira aho ngaho ntabwo napfa gupakinga gutyo gusa ntabwo byavamo mbega ubuzima Tino karame papa indahana nkubaze none se mwana zamboga bazibonye wahora n'iki ku izuba ryavuye n'ahandi twadusoromaga umva n'inka zaturishije nta na kamwe kagihari neza none bw'inzara turakizwa n'icyo mu nga duteye mani ndumva bananiye stress kandi byamira mana yanjye kwega stress ndi kwa mawukwe byazambona nta n'umwanya nabibonera ibyo ngibyo sheri amadawa biri gutise suza ariko sheri njyewe nta mwanya nyifite ako ugiye wirirwa unumaho abantu njyewe ntabonanye ku buryo wirirwa unorera abantu mvuye mu gitondo nagiye warakaye noneho wanyohereje n'abagore usigaye unyereza n'abagore ngo baze ngo bambwiye ngo nde ngo mawuke ubu uracyafite umujinya mu gitondo noneho umugore wohereje naba n'abandi bavugaga we yarutse wowe mugore se wohereje usigaye ufite noneho n'intumwa bagiye kugisha inama wowe ahubwo ku buryo bazavuga ko reka bajye bakumbwirira bambwira se iki bambwira iki ibyo urimo se ubona ni sawa byo niba ariko njye ndi mu biki umuntu muzima yanga nyirabukwe yanga umuryango w'umuntu ibyo bintu byo shari mbabarira nongera no kumva ijambo mu matwi yanjye ngo mwabukwe uzi noneho umwanzuro nafashe uwuhe mwanzuro wafashe uwuhe mwanzuro nagombye kubitekerezaho ese ubusheri ubona ababyeyi mbubakiye bitaba ari sawa bugize ute none wagize no kububakira abanyarwanda ugira ute akibaze nk'ubu noneho mutabare ngo nese nk'ubu uvuze ndanikanze njyewe ndabona nikanzemo nk'ubwo umubyeyi yaramutse apfuye ibaze n'inshuti zanjye n'abantu mfite n'ukuntu nkomeye n'amafaranga mfite irusarara n'ubizi ko wuzuye ibaze kuba najyana abantu banza unsubize irusarara n'ubizi ko wuzuye niwe uhujuje we noneho sinzi nawe tuzanamutwara mbanza ari mu rya leta iwanyu noneho sasa mubwiye umwanzuro ngiye mfashe urumva umwanzuro ufashe n'uwuhe uzanara ikintu wazanye si waje biri aho ngaho imyenda se wazanye mu ibara noneho utangiye no kunyurira n'ibyo nazanye utangiye kuntegeka mu mitungo yanjye njye niba ababyeyi barakoze uko bashoboye njye ntabwo ari ibyo ngibyo njye ntabwo nirwa mburana nawe njye ntabwo mburana nawe please genda shabyo nushaka kugenda amafaranga ababyeyi ubuze ndabagufasha iwanyu rero Tino rero niba byo gushaka imboga byanze genda uzana agafuka tuje gusabiriza twe kubuzima bwa kwicuma wenda mu masaha asupa ubu turahinguka muri bari abaturanyi koko bazi uburyo twe tubayeho tubahingukemo neza ngo dufite agafuka ngo tuje kubasaba wa mwana we nta yandi mahitamo dufite kuri ibyo nkubwiye zana agafuka twinje mu baturanyi turebe ko badufasha niyo mitatu ayikuye hehe umwana biranze pe ankoze isoni sheri ibi nabyo urabizi cyangwa nimba narota gukanguke umuntu yetse amabaga yose sugiye neheka ayo mabaga yo nizere ko nayizaniwe utagiye kuyanyeka kuko wanyuriye k'inzu nigeze nyizana ni imikino ibereye imikino ngo imiki wari urimo ubwira ngo wubakire iwanyu ngo ibikini ariko ubundi ngiye kubera icyo udatekereza kubakira barumuna banjye mu rugo ngo bazagire inzu yabo nabo ahubwo umbwira ngo nyoko can you imagine sheri ngaye cyane tubaze tubitanira basi nizere ko utari bunkoreho please ubu ngubu nafashe imyanzuro nayifashe udahari ihangane basi unyibagirwe nk'uko wibagiye ibere rya nyoko unsibe mu mutwe nk'uko ubona ufata namba ugasura muri telefone yawe ubanza unaboroke ugende
abakecuru n'abasaza byose ni ibiki basi dore basi ndapfukamye wigenda basi ubabwiza ukuri basi nganyu wawe ugenda no imana yonyine niyo bapfukamira ngiye sindi imana kandi imbabazi ziba kwa muganga asashiri ubu akazi kananiye kakunaniye ko habaye nagera ku kazi bikanga nkaza mu rugo bikanga ubu se nkora iki icyo gukora ni wowe ukizi gusa ngewe nagiye uzabitekerezeho niwumva yuko ngewe nazabangikana na nyoko uzampamagare ubu nziyaho uzakora ibikurimo papa singakazi oya wikwicara ahubwo tugenda kiri kare turajyana se nusura abona mfite imbaraga kuko ibyo baramba nabigeze hano sheri uzakora ibikurimo ubwo nibyo ushaka nibyo nshaka ukiga ko kwiyahura kwawe se ngiye hari inyungu mbifitemo ngiye nzagutwara iyo sura rwose ntanatuje nzanakuririmbira kabugore mwabayemo ariko wowe abagore bagura iki ubu kweri uragiye umuntu uko nzanye ababyeyi nibo batumye uvuga ngo uhambe ngiye ngomba kugenda ashe basi sheri ngiye nizere kutankora basi garuka ngaruka se ngaruka iki ntabwo icyo ngusabye sheri ngiye ndeka ariko nk'ibyo biba bimaze iki umuntu nta mahoro yo mu isi umuntu agiye gukeka amafaranga iki akazi keza kamaze iki se kamaze iki umuntu ko barishwa n'inzara nta kintu gihari umusaza n'amagara nkamuha amabere ya nyina ibintu rwose ubuze nzabigenza n'ubwo haragiye urugo si ikizu ndagisigaramo jyenyine kahamagara mwaze tube twisanyira agacupa nibagize agahinda niriwe muva mu gitondo ngere ku kazi muze hamagare inzano ugira ngo ndatashye ndahasanga amahoro reka si ibintu hamagare mahwa aze ikibazo subo ara mahwa tebuka hano urebe tebuka umfashe ibibazo rwose bimereye nabi kabisa tebuka ndiyahura hego hejuru se singerayo koko dore ukuntu ujya kugenda rero sibyo tujye kugenda njye nitugera turasabiriza ubundi nshobora kuba nakugira impumyi kugira ngo badufashe ibibazo bitubona ari iki impumyi koko babyemera umuntu bazi wakuri papa shaka ndima yari pe ntabwo najyana nawe uri impumyi shaka ndima yari tugenda ibyo bintu birajya ahubwo tugenda oya mutesi ntabwo yagera ukuntu mukunda muzi ikizu ndakibaho jyenyine kweri ntabwo byakunda rwose uze ndabigenzana ababyeyi ndababuze mutesi nawe aragiye uze mana yagase mana ibi ngibi wabikoreye ikigo nzabumbabaye nta wundi mwanzuro ngiye kwiyahura rwose aho kwazi yego mwebwe ntabwo byashoboka ndiyahura inzu ntabwo nayibamo njyenyine wevike umeze ute mawe ibibazo mfite rwose sinzi ukuntu bimeze byagenze bite se umugore yagiye yahukanye ababyeyi nabo ntabwo tuvugana ubusa ubu mbese ikibazo kiri hagati yo kutumvikana kwawe n'umugore n'ababyeyi bawe biba byatewe n'iki mvano ikibazo kiri ejo bundi ababyeyi bagire gutya muzehe ahamagare umukazana we avuga ati ko nshaka umuhungu bimeze bite ko mudaheruka kuza mudatuma tugera ngo mu rugo ngo tuze gusura umwana wacu umugore arabatuka ngize ngo ndatashye umugore arambwiye ati ngo yahamagaye n'ibimonyo ngo n'inshishiri ngize ngo ndavuga yarankuyemo umwuka mba nigiriye mu kazi ngarutse uyu munsi ndahaza nsanga
hari umuturanyi waje kugira ute kudusura, amubwira ikibazo kiri hano umuntu aba agize ukuntu amubwira nzaga yatumye umujinya ugera aha ngaha. Yize ngo ndavuga ahambere ibibaga aragiye urugo nta muntu urimo. None se ubundi sinzi nanjye ukuntu ndasigaramo rwose. Intandaro y'ibyo byose ni iyi ubundi we. Intandaro ya byose ngo nagashaka ko hari akantu niyo kaba akantu k'agacacazi akantu kari ko kose kava mu rugo kajya iwacu. Nawe none se iwanyu hari ni ikihe kintu bagukoreye cyatuma ubafasha gutyo bigatuma urugo rwawe rusenya? Ariko kubizi niyo ababyeyi nta kintu bagufasha wakanga iwanyu wabura no kujyayo se. Umva Vicky rero nta kintu na kimwe batama. Ako ikintu wari bukore niba ari ugufasha iwanyu wari gusoza amashuri aho kugira ngo ushaka abagore ukabanza ukagira ute ukabanza ukubaka iwanyu. Urumva wasoza kuwubaka ukabona ubwiyubaka ukabona ubwashaka umugore. Urumva iwanyu ubasize heza noneho wahise wirukanira gushaka umugore. Twese ko tutabashatse ntabwo turiho. Agashomeri k'abantu bagisoza ntabwo bukazi. Nanjye nabonye akazi maze narashatse umugore. Kayi n'akazi nabonye nawe urabizi ko ubona akazi mw'iki gihe ari ukubanza gutanga iki akantu. Numva njye nagiye mbwira umuzabaragurisha inka amatungo magufa maremare byose kugeza no kumufariso baryamaga kugira ngo ukunde ubona akazi, kugira ngo mbone akazi. Noneho nkaboneye umugore ati nta kintu cyava muri urugo cy'igiwacu. Vicky wabaze nabi pe gwita ushaka umugore utanje kubaka iwanyu. Banze reba ari umuntu waje mu cyaro baracuruza nabahaye ibishoro ariko wowe ibintu wahise ukora. Nose iwanyu yubaha n'amafaranga yenda akurura ingurube inkoko ibiki byose ubu wenda baba ari kujijishiriza mu bwo utunga ariko byose wahise ubizana kubaka amazu meza i Kigali kugira ibiki iwanyu pe umugore ubu nta kintu na kimwe atamfungiye amakonti amafaranga ajya gusohoka umva telefone hita isoma. Mama abantu uko bimeze. Vicky ugiye kurira se? Umva nye wowe shaka ukuntu uzana umugore wawe mubane hano iby'iwanyu bishire ku mpande. Nabwo ntabwo rero byashoboka. Ibigute se bitashoboka? Ariko reba umusaza n'umukecuru barisaziye. Ejo isaha n'isaha bajya kumugumangara atabarutse. Ngayibaza ukuntu ukunzi hano urumva nk'uyu mujyi n'inshuti mfite n'abantu n'abayobozi bose dukorana. Ngize ibyago nta muntu utantabana. Ngayibaza kugenda nkamahingutsa mu rugo ku nzu nayo itagira n'urugi. Kamubwire ibintu urumva izo nshuti urazifite urumva aha kugira ngo wumvikane nazo uragira ute biragusaba gufasha iwanyu kandi nanjye kugira ngo twumvikane biragusaba iki kubakana ibibazo niwe wabyishizemo gusa icyo nakubwira cyo urumva ndashaka kongera kujya kwicarana na urangire inama inama gabura umugore ukomeza ubuzima bwawe wiryoheremo nawe ababyeyi mbihore wese uriho kubgaso ubukuriho kubgakazi kawe nayize ngo ugiye kungira inama nzima none nta nama yawe uramuce narimbonye atwinansezera narimbonye yongisha inama no gusaba uzasaraho narimbonye yongisha inama ewe abantu bose ngo mbona nta n'umbwira ngo njye gufasha ababyeyi n'ibintu byose bananzeho bizagenda bite. Ase bure ibi bishyimbo barabihungiye simbona barabihungije ubutose uyu munsi n'abakiriya babuze umunsi wo ndabona rwose turabura ubwo barabiduha mwana tugende turebe ko babiduhereza abantu ubuse turasaba he mwana we koko tangira ubume twashyitseyo usa no barabituha dore nahari nahandi twajya nyobora nyine cyanga uzamuka dore nahandi mwiriwe yemwe abaha mwiriwe papa mwiriwe none tubonye umuki mwiriwe ibishyimbo ni icyabiri byiza nuko ari mwebwe bakiriya ba mbere twakira ntabwo tuje kugura mwa bantu b'Imana papa yararwaye ntago akireba tuje kubasaba rwose pe uje kugira ute kubasaba ntago areba pe ibishyimbo kekura mwawe uri kuza ufata mu bishyimbo
mwiriwe uyu si wa musaza ngo ni Jean Paul wa undi wagurishije imirima ye mwabona mudufashe inzara imeze nabi ntabwo areba pe kigize n'igiteka mitwe nabi reka mbabwire rero mwa bantu mugura ibishyimbo cyangwa musohoke mwabahungu mwe rero ikintu kiri kutugenza aha ngaha mu rugo inzara yenda kutwica pe nimudufashe rwose mudufashe oya imana izabaha umugisha uyu si wa musaza wagurishije amasambu akayamara ngo ari kuririhiranga ni wa wundi ngo ni Jean Paul ngo abahungu be ngo bige ngo muza abahungu bawe ntibafite akazi nta nubwo akinabona burado yararwaye yenda gupfa mwakorera imana mwabana yamaze sha musohoka aho bigeze rero nimba mutagora ni musohoke reka nkubwize ukuri mudushire mu basi akagemera mudushyirire mwadufashije koko imana ikizabahimba mwuka byaramwe rwose ndabona mwanza gusohoka muze wasohotse muturwanire rwose muze sohoka sohoka vuba sohoka izi ni ingaruka zo kwishyurira umwana